Muteze amatwi radiyo na televiziyo Musenyi DC. Njye ugiye kubagezaho aya makuru banyita Mr Sabuni. Ugiye kubagezaho aya makuru, tukaba turi bwibande ku kibazo cy'abakobwa n'abagore bari guterwa amada mu iki gihugu cy'u Rwanda, bari no guhohoterwa ku buryo bukabije. Tukaba turi kumwe n'ushinzwe umuryango mu gihugu, yabibwira. Banyita Mr Brage. Tukaba turi kumwe na afanda ushinzwe umutekano utureberera amanywa nijoro batajya baryama, bamwita Banyita Fande Bayisonga. Afande wese bakoze cyane kwitabira muri studio za Musenyi DC. Tukaba turi kumwe n'ushinzwe uburezi mu gihugu, minisitiri w'uburezi ureberera abana ubwo uko bahagaze mu myigire yabo, nawe yatwibwira. Mushimiyimana Eric. Cyamushimiye Imana Eric, minisitiri w'uburezi mu gihugu. Iki kibazo cy'abana bari guterwa inda n'ihohoterwa ryo mu muryango, wowe minisitiri ushinzwe uburezi bw'abana urakivugaho iki? Ni ukuntu nyine ibi bintu bimeze, ushobora kuba usanga wenda nk'umukobwa ari kumwe n'umuhungu barimo baranywa amatabi, ugasanga n'umugore ni uko nguko nawe, ibyo bibazo ugasanga biragukomeranye tu, ugasanga nk'abana bari mu muhanda barimo barirukanka mu masantere, ni uko nguko, ugasanga bari kunywa za marine. Ibyo ngibyo rero nawe dushaka kubikurikirana, ugasanga tukabafasha, tukabajyana nko mu rugo, tukabatangiza nk'ishuri. Mukabatangiza ishuri. Urakoze cyane, minisitiri w'uburezi Eric, utugezaho amakuru meza. Wowe ushinzwe umuryango, ureberera umuryango w'igihugu, wowe Mr Brage, icyo kibazo cy'abagore bari guhohoterwa mu miryango kivugaho iki? Yewe, iyo nkuru ikingeraho cyane narababaye ku buryo numvishije nanarira, kuko kubona ikibazo cy'ihohotera mu ngo ni ikintu gikomeye cyane, kuko twagerageje kuba twabwira abana b'abo babyeyi ngo bisubireho, tubwira n'ababyeyi ngo badufashe babashe kurwanya iryo hangana ry'abana. Kandi hari n'abana barimo baraterwa amada, kuko hari abasore benshi cyane barimo barabatera amada bakabihakana, ugasanga umwana abuze ahantu abarizwa kandi afite se. Icyo ni Icyo ikibazo kibazo gikomeye. ko mwakibonye nk'umushinga umuryango, muri kugikoraho iki? Muri gufasha iki abo badamu? Turimo turabakusanya mu bimina, tukaba twabigisha uburyo ki bakubaka ingo, tukaba twanabigisha kuba bagana abandi babyeyi bakabagira inama, tukababwira kuba bajyana abana mu mashuri, tukanabakusanya wenda tugatanga n'ibitangazamakuru ku maradiyo. Mwakoze cyane, Mr Brage, ufasha iyo miryango. Afande ushinzwe umutekano, ikibazo kiri gucaracara hano mu gihugu, wowe urakivugaho iki? Mwagikozeho iki nk'abashinzwe umutekano? Murakoze kumpa ijambo. Urabona nyine ikibazo gihari, abana b'abakobwa baterwa inda, ugasanga nyine urebye nyine ingamba tugiye kubifatira. Umwana w'umukobwa nimba usanzwe afite imyaka nka 12, 16 gutya.